amagambo ajyanye n'intego y'aya masengesho cyangwa ibihe byo kubana n'Imana mu gice cya gatandatu uriya murongo wa gatandatu ariko kugira ngo ise ryumvikana neza duhere ku murongo wa gatanu tugeze ku wa gatandatu muri icyo gice cya gatandatu aravuga ngo umuriro ku gicaniro uhore waka ntugasinzire umutambyi ajya awushyiramo inkwi uko bukeye awushyiremo igitambo cyo koswa igice cyose mu bwoserezo bwacyo awoserezemo urugimbu rw'ibitambo by'uko ari amahoro noneho wa murongo bavuga ngo umuriro wake ku gicaniro urudasha ntugasinzire uvuge ngo amen gatushyireho andi magambo yo gushyigikira ririya jambo kugira ngo ibyabyo bize kumvikana neza usome muri ezekiyeli ubucumuhanuzi ezekiyeli igice cya 35 dusome uriya murongo wa 25 ugeze ku wa 27 ezekiyeli igice cya 36 umurongo wa 25 kugeza ku wa 27 haravuga ngo nzabanyanyagiza amazi meza maze muzatungana bakureho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose nzabaha umutima mushya bashyiremo umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye bashyiremo umutima woroshye kandi nzabashyiramo umwuka wanjye no mugendera mu mateka yanjye mugakomeza n'amategeko yanjye mukayasohoza uvuge cyane ngo amen aho dusoreza ni hano byakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa mbere geze ku murongo wa kane ni amagambo azagarukaho kenshi muri ibi bihe turimo tugenda twegera dusatira pantekote aravuga ngo umunsi wa pantekote usohoye bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima ni uko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ubwira inzu bari bicayemo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka abahaye uzivuga uvuge cyane ngo amen haleluya ni ishimwe rero rikomeye kuba imana iduhaye iteraniro rimeze gutya ririmo abantu bameze nk'aho bishimye banezerewe bashaka imana banyotewe harimo abaririmbyi beza baririmba indirimbo nziza mu majwi meza ndetse n'abacuranzi bacuranga n'abayobozi ndetse n'abakozi b'imana n'abanyamasengesho basenga ukumva ikirere kirafunguza imana rero ishimwe ntabya neza ko hari umugoroba w'umugisha kuri twese ndetse aho bigeze numva imana yatangiye kugira ibyo ikora kandi bikomeye mu buzima bwacu ndagira ngo rero uyu munsi ndetse n'ejo ni wo munsi dufitanye turi kumwe tuganire nyine kuri aya magambo avuga ngo umuriro ugire gute uhore waka ku gicaniro ntukagire gute ubuzima amen ubwo rero iyo tuvuze ngo umuriro uhore waka ni ukuvuga ngo urahari uraka ahubwo tugiye kuwusigasira kugira ngo ukomeze waka ibyo yego namwe muri inyuma yanjye haleluya tuvuga ngo turagira ngo tuwusigasire turagira ngo tuwurinde uyu munsi ni ryo jambo turi bwiteho cyane hanyuma ejo tuzabona ingaruka nziza zijyanye no kuwurinda amen ubundi iyo dusomye isezerano rya kera tugasoma n'isezerano rishya urabizi ko bibiliya tuvuge n'ibitabo bingahe urabizi tuvuge n'ibitabo bingahe 66 hanyuma hakabamo amasezerano abiri isezerano rya kera n'isezerano rishya isezerano rya kera rigizwe n'ibitabo bingahe isezerano rya kera 39 hanyuma isezerano rishya imana ibahumugisha cyane
numva mubizi nubwo bivugwa n'abakeye none rero iyo bihuje usanga isezerano rya kera ryari nk'igicucu cy'isezerano rishya kuko usanga ibyabaye mu isezerano rya kera byaradushushanyirizaga ibihe byacu twebwe turimo kuko twebwe turaba isezerano rishya ariko cyane cyane isezerano rishya kubera ko ari iry'abantu b'umwuka ari abanyamwuka ibya kera byabaga biri fizike byabaga ari ibintu bigaragara ariko bifite ikindi bishushanya mu gihe cyacu naho ngaho umereye kugira ngo tubashe kuza kubona neza iby'uyu muriro ukwiriye kugira ngo ute ukwiriye guhora ukwiriye guhora waka ko hari igihe umuntu yatekereza ko ari wa wundi yasize kumbabura mu rugo cyangwa se wari butahe akajya gucana hari igihe abantu bamwe ibintu byose babishyira mu mubiri kandi ari iby'umwuka noneho rero ugiye kureba isezerano rya kera kugira ngo tubyumve amateka wenda dufate ku mateka abantu dukunda gusubiramo cyane dukunda kuvuga iby'abisiraheli bavuye mu Egiputa bajya hehe bajya i Kanani ruriya rugendo iyo turuvuga ni urugendo rwabayeho bavuye mu Egiputa ahantu hazwi baragenda banyura inzira y'ubutayu bagana mu gihugu cy'isezerano igihugu cya Kanani ariyo Isirayeli ya none urugendo bakoze aho banyuze ni ahantu hazwi aho abantu basura bambutse inyanja itukura iyo nyanja irahari nubwo rero ngo byabaga ari ibintu bigaragara umuntu abonesha amaso mu rugendo rw'umuntu abonesha amaso ariko iyo tugiye mu isezerano rishya tuva mu Egiputa mu buryo bw'umwuka yego tuvayo ryari iyo dukijijwe umunsi twihannye twebwe tuva mu Egiputa mu buryo bw'umwuka tugatangira urugendo rujya hehe rujya mu gihugu cy'isezerano amen bo bajyaga i Kanani ariko twebwe Kanani yacu niyo mu ijuru amen bambutse inyanja igize gute inyanja itukura iyo nyanja irahari ubugingo ni ubu twebwe kwambuka inyanja itukura ni hahandi imana ijya itunyuza bidashoboka ariko bikagira gute bigashoboka muzi ko ubushobozi bw'imana bujya butuma tubaho no mu bidashoboka tukabaho amen haleluya no mu bidashoboka tukagira gute ibitakunda mu buryo bw'abantu ariko mu buryo bw'imana bikagira gute bigakunda amen urumva rero kera byari bigaragara ariko uyu munsi wa none ni mu mwuka mu butayu batunzwe na manu baryaga manu yarazaga barabyukaga bakajya gutoragura manu bagaterura bakagenda bakarya gutyo ariko hari abantu imana ibitungisha manu batagira ibyo kurya ariko imana ikagira umuvuduko bigenza urumva uyu munsi wa none ntabwo bavuga ngo bajye gutoragura manu hariya ariko bafite ukundi kuntu bayitoragura mu buryo bw'imana uburyo imana ijya ibagirira ibintu by'ibitangaza bakabaho muri ibyo bitangaza bagatungwa na manu mu gihe bategereje ko imana izagira gute izabagirira neza amen haleluya haleluya banza mutabyumva byumvugana n'abayizi hari abantu batayizi imana nitugirire neza noneho rero reka ubwo mbanje ibyo ngibyo bisanzwe mwumva kenshi kugira ngo ngere kuri uyu muriro ukwiriye guhora waka urabona abatambyi usomye muri kiriya gice cya gatandatu twasomyemo biriya ivuga ngo imana yarategetse aroni n'urubyaro rwe uburyo bwo kuba ku gicaniro kandi bajyaga bagira amazamu buri wese akagira igihe cye niba mwarasomye inkuru
Zekariya wa undi malaika yasanze akavugana nawe urabizi ko bavuga ngo mu giheke mu giheke giheke uba ngo mu giheke kandi icyo giheke cyararangiye aragenda wageze mu rugo ananirwa no kuvuga kubera ko yari yabaye ikiragi kubera ko umuntu yagiraga igiheke cyo kuba kuri icyo gicano noneho rero icyo gicano itegeko ryaravugaga ngo kigomba guhora kigize gute kigomba guhora cyane kigomba guhora cyane ntabwo cyagombaga kuzima haba n'akanya gato cyagombaga guhora cyane turaza kuza gusoza tuvuga ibyo umutambyi yagombaga gukora kugira ngo igicaniro gihore cyane uko rero cyahoraga cyaga cyagaragazaga ko hari ubundi buzima uretse bwa buzima umuntu abayemo busanzwe mu bana b'Imana ariko hari ubundi buzima burimo Imana ni ukuvuga ngo cyari n'ikimenyetso cy'uko Imana iri mu bwoko bwayo amen amen ibana n'ubwoko bwayo kandi ikabana nabo mu bihe byose hatagize n'isaha n'imwe cyangwa n'umunota n'umwe n'isogonda na rimwe niyo mpamvu rero cyagombaga guhora cyaka kuko Imana ihora mu bwoko bwayo amen amen haleluya haleluya umutambyi yagombaga kubyitondera wagombaga kubyitondera iyo tugeze rero mu isezerano rishya tubona uburyo imana ibana nawe muri cya kimenyetso cya wa muriro kandi waka ariko uwo muriro waka ni uwuhe cyangwa waka mu buhe buryo muzi ko yesu yabanye n'abigishwa be akazajya abaha isezerano rya mwuka wera akababwira ati nubwo turi kumwe ariko igihe kizagera mve muri mwembe ndetse muzi ko petero hari igihe yahitaga avuga ati muyabiraga ati mbese twasigara gute twasigara twenyine gute akabahumuriza akababwira ati ariko nimuhumure sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzazaho muri amen amen ntabwo muzasigara mwenyine iyo dusomye ijambo ry'imana ritwereka ko iri sezerano rya mwuka wera n'ubundi ryatangiye no mu isezerano rya kera bisezerano ko mwuka wera mu isezerano rya kera n'ubundi yajyaga aza ku bantu ariko ntabwo yabanaga nayo ibihe byose yarazaga agakoresha uwo ashaka ukumva ngo mu gihe runaka ngo umwuka wera yaje kuri runaka mwene runaka ngo hanyuma azaho umwuka w'ubuhanuzi agahanura rero kenshi uburyo babagaho nabo imana yashakaga gukoresha mu gihe cyabo yajyaga aza akabahangaho bagahanura umwuka wera yabona umurimo yagombaga gukora awurangije agahita yigenga umuntu agasigara ari wa wundi niho muzabona na ba esitari bajyaga bahanura umuriro w'imana ukabazaho bagahanura ariko barangiza bakajya mu isoko ry'imburamumaro bakaba muzi ko hari igihe umwuka wera yageze kumushyushya cyane aravuga ngo ndi umunyaminwa yandi kuvuga ngo yarazaga agakora yarangiza akigenda abitwa ba samusoni muzi ibitangaza bikomeye bakoze bakoze ibitangaza bikomeye cyane umwuka wera yajyaga amuzaho akamuzaho agakora ibintu agashwanyaguza umuntu wigeze no gufata ibikigiti irembo agaterura agashyira ku mutwe umuntu abaperezida bahambiraga umwuka wera yamunywa bamuhambiriye amaboko amaguru ahantu hose ibintu byose agahita ashwanyaguza ntibamenye ukuntu bigenze nta kintu na kimwe ariko byarangiraga ukajya kumva ngo samusoni ngo yarongereye ngo yagiye kwa maraza umwuka wera yamujeho yakoze ibintu bikomeye
ariko kandi yarangiza kigende umuntu agasigara n'igikorokoro kirahunga niko kera rero byabaga bimeze niko bya ariko isezerano ryo rikavuga ngo siko bizahora ahubwo mu minsi y'imperuka ngo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose niyo wenda babihanuye nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose abahungu n'abakobwa bandi icyo gihe bazahanura abakambwe bazerekwa abasore abafesite bazarota abasore bazerekwa ayo ni amasezerano ndetse ba Ezekiyeli andi magambo twasomye bakavuga ngo nzabanyanyagizaho amazi meza rya byose ni isezerano rya mwuka we ngo nzabanyanyagizaho amazi meza namwe muzatungana mbakureho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose nzabaha umutima mushya mbahe umwuka mushya nzabakoraho umutima ukomeye nk'ibuye mbakire umutima woroshye ngo kandi icyo gihe ngo nzabaha imbaraga zizatuma mugendera mu mateka yanjye mukabasha kuyasohoza kuvuga ngo aho mwatsindwaga ntabwo muzamugitsindwaho umwuka wanjye azagira gute azabashoboza amen ibyo rero urumva ryari isezerano tubona ko tugeze mu bitabo by'isezerano rishya umuhamya wa mbere cyangwa se umuntu wavuze ku isezerano ry'umwuka wera bwa mbere ni Yohana Umubatiza bajyaga bamusanga kuri Yorodani akababwiriza ko yaje ari intego za Yesu hanyuma abantu bakumvira ibyo ababwiye bakemera kubatizwa akababatiza mu mazi menshi akabatiza mu mazi menshi hanyuma yarangiza akababwira ngo rero nubwo ngiye mubona mbabatiza gutya ngo ariko inyuma yanjye hari undi mubatiza ariko utabatiza nkanjye ngo we ntabwo azabatirisha amazi nk'uku nguku ahubwo azabatirisha mwuka wera n'iki ushaka kuvuga kuri uwo muriro nyine kugira ngo mubyumve neza Yesu ashimwe cyane haleluya haleluya hirya ye Yesu nawe abaraje hanyuma aje nawe atangira kutajya avuga iby'iryo sezerano akajya mu giterane kinini niho muzabona mu biterane akavuga ngo umuntu nagira inyota azaho ndi yamwe wunyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga umwanditsi agatubaga ngo ibyayibuze yerekeje hehe werekeje ku mwuka wera ngo abamwizera bendaga urumva bendaga kuko be bataramuha ishimira imana ko twebwe tumuvuga yaraje haleluya twebwe tumuvuga yaraje amen haleluya haleluya kesha bati ni mu nda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data azaba undi mufasha wo kubana nambi ibihe byose urumva ibihe byose ntabwo ari kwa kundi noneho ukabasaba usona ni ibihe byose amen haleluya haleluya ndetse tubona ko ijambo rya nyuma Yesu yavuze agiye gusubira mu ijuru ijambo rya nyuma yavuze ryari isezerano ry'umwuka wera boko ngo ku munsi wa 40 amaze kuzuka ngo yabateranirije hamwe ngo bategeka kutajya i Yerusalemu ntabwo atahubwo mutegereze ibyo data yagize gute yasezeranije kuko Yohana yabatirishaga amazi ariko mwebwe mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera hanyuma rero ngo baza kumwegera ngo atari kwa ijambo wavuze ntitwarisobanukirwe none se cyaba ari cyo kibugiye kugaruka ubwami mu Isirayeli arababwira ati si ibyanyu kumenya ibyo iminsi n'ibihe data yagennye n'ubutware bwe wenyine rya jambo rya nyuma yavuze icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nagira gute namumanuke imana ishimwe haleluya haleluya icyakora muzahabwa mugire gute wenyine imbaraga ariko imbaraga mwebwe mukinisha ikintu cyitwa imbaraga ntabwo waterura ikintu udafite imbaraga ntiwasunika ikintu udafite imbaraga icyakora muzahabwa ikimeze mvuge ngo imbaraga mwuka wera nagira gute namumanuke icyo gihe muzahita muba abagabo bo ku mpande ubuntu bwo muvuga ariko ntabwo muri aka bagabo ariko umunsi muzaba abagabo bo ku mpande kera Yerusalemu ukagenda n'i Samariya ukagenda n'i Yudaya ukazagera ku mpera y'isi mani ishimwe cyane haleluya haleluya amaze kuvuga iryo jambo agira gute ngo ahita azamura ukajya mu ijuru kuko ari ryo jambo rya nyuma yavuze rero ryari isezerano rya mwuka we amen haleluya haleluya bene data asezeyeho ngo bahita bajya mu murwa bagenda mu cyumba cyo hejuru ahandi basangira ibya pasika barangije ngo bamazeyo iminsi icumi iminsi icumi habaye kwitunganya iminsi icumi habaye gusubiramo amateka ba petero bamwihakanye barabyihana
abandi batakanye barabyihana, yewe batekereza no kwihuta wa muga.